ngo isezerano ry'umwana w'umuntu ngo rirangirana n'iminsi ya muntu. Icyakora Uwiteka iyo ari we usezeranye rihoraho kubera ko nawe ahoraho. Nkunda kubwira abantu nkababwira ngo abazima bazi ko bazapfa ariko abapfuye ntacyo bazi. Inkuru y'incamugongo, inkuru ibabaje cyane. Ntabwo nabona amagambo mvuga kugira ngo mpumurize uyu muryango wabuze uwabo, ariko by'umwihariko munyemerere tubanze twihanganishe Eric kubwo kubura umufasha. Ntabwo ari ibintu biba byoroshye, urabona ko bari bakiri batoya, ariko Uwiteka bashimye ko ibi byose biba abazi impamvu. Niyo yamubahaye ariko kandi iranamwisubije, cyane ko ari nayo ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwacu. Muhumure rero, ubwo twizeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko kwizera yuko hari ubundi buzima tuzabamo. Nimuhumure, tuzongera kubona abacu basinziriye. Ni inkuru y'incamugongo y'urupfu rwa Liza Ayinkamiye nk'uko muri kubona kuri screen zanyu. Yavutse ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1998. Yitabye Imana ku itariki 2 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka 2026. Abantu benshi bari gukomeza kugenda bibaza bati Liza yabaye iki? Liza n'iki cyamwishe? Mu by'ukuri imitima ya benshi ikomeje gushengurwa n'agahinda. Amakuru avuga ko ku itariki 2 ngire ngo ubwo nibwo Liza yakoze impanuka ya moto nk'uko bigenda bitangazwa, mu gihe abantu benshi bari bakomeje kugenda bibaza bati Liza yabaye iki? Yazize iki? n'iki cyamwishe? Ubwo rero abantu bibazaga icyo yabaye, amakuru ahari bavuga ko ngo yazize impanuka ya moto. Uyu Liza kandi akaba ngo yari afite icyapfana ku itariki 2 bahavukina habaye ikiriyo, dore ko ngo yari na murumuna wa Bahavuriza. Bahavu cyaberaga hano ikanira ku Gasaraba aho bakunze kwita. Ubwo rero Imana ikomeze kubahumuriza, kandi niho ikiriyo bari gukomera mu bihe nk'ibi ngibi, niho habereye umuhango wo kwizihiza. nuko muhore mukenyeye kandi amatabaza y'amateka yaranze nk'abantu rero gahunda yo kumushyingura ikaba kirava mu bukwe iteganijwe ko ku itariki 6 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka aribwo abagaragu n'ubundi bazamuherekeza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri, ariko kandi ikiriyo kiracyari kuba kubera ko cyatangiye akabahereza ku itariki 2 mu gicuku cyasoza ku itariki 5 bameze batyo z'uku kwezi bahirwa. Ni hariya ku Gasaraba yuko Kanombe nyine kuri home tree yamenyaga kuri keke umujura azazira 5 yabaye maso ntiyakunze kuva saa 10 n'icukurwa kugeza muhore mwiteguye kuko Imana ikomeze kumuha azaza iruhuko gihe mutateshira. Myandi magambo nari nshatse Imana izahanagura amarira ku maso yabo, kandi urupfu rwo ntirutinze gutaha cyangwa kuribwa, uratwegereye cyangwa uborogo myambaro ntibizongera ko. Niyo mpamvu rero njye nawe tugomba guhora twiyeza twitunganya kubera ko isaha n'isaha iherezo ryacu ryatugereraho,
ariko nkunda nyine kubwira abantu nkababwira ko Imana rwose yemera ko byose abazima bitugeraho, amahirwe dufite ariko nuko kandi tuzi ko ntabwo tuzapfa, ariko bitugirira ubuzima bwacu umumaro. tubufite mu biganza byacu, Rero, iherezo ryacu Eric, turacyarifite, ihangane twaritegura ukomere, kuba tugitekereza uyu ko mwana tuzapfa, usigiye ariko ngo abapfuye ntacyo muzabaho mu bazi, izina kubera rya ko Yesu Kristo. ijambo ry'Imana rivuga Mu ko gitondo ibyabo cya byose kabiri biba cy'umuzuko bidakingwa nta migabo tuzongera n'imigambi. kubona Lisa. Yego.